Subiramo ndaza nyuma. Ugiye mu biki? Kugira ngo umeze ngite. Njya n'amafi. Wambwira uri gufata watambika wakandi Mereza. Uri gufata ariko. Hello guys, bakunzi bakajongozi na nyuma. Ubu turi gutangira. Tugiye kwibutsa ukuntu kera twajyaga umunyenga ku bivomo. Muri kubibona harimo n'umukecuru kumwerekana, dore ngo uriya agiye gusenya mwerekana. Muze tubaho. Tugiye kujya munyanga ku bivovo. Wabonye ukuntu Dore harimo na za Ritiko z'international Niba ariko mu byarigeze gitari. kukubaho, guys. Kubabwira ko Ugenda udateye comment. Harimo na myanya y'inyuma, ariko iy'imbere yo iri mu menyo. Utakoze na shit. Muze mbaho munyenga. Hello guys, dore ni uku nguku twicara. Reba kamera. Gafarasi nawe yari umushoferi imbere na mbere. Kameramani nawe ni inyatsi, ntabwo azi gutwara ipikipiki bitaga mudogodogo. Ubu tugeze aho gutsimbura, aho imodoka ibasha gutwara ifite kamakuzungu ishobora gutwara abantu bagera kuri bane, batanu gutyo. Ciao. Uri ni ugutwara. Ndi kubona umwe bakimwegetseho. Bagiye. Ugiye gutangira se? Cyoroshe nko. Hello guys, mukore subscribe kuri nyuma na Kajongozi. Ndabashutinga ngenda bagenda. Uko biri kose urugendo ruraza kuba ari uburyohe, kuko murabona ko abantu abagenzi bamaze kwipamba mu binyabiziga. Ndagira mbereke umusozi bagiye kumanuka, ko ari umusozi bita Kanyarira, ahantu bigaragara ko hacuritse hagomba kuba hatanga umunyenga. Uwareba nabi yakirasa mu giti, buri musatsi ukaja ukwawo. Muze mbatware. Uri imbere ni myanya witeguye gutwara Isuzuki iri mu bwoko bwa Honda. Ariko kajongo mu kiro gituma hano Kandi twagikomeza. ndagatwara ngahe? Matuma kijana kiri gufata feri. Kiro gituma cyatuma. Ndagutwara ngo he? Abajene bo muri zino minsi ko ndeba bari barakutse. Mani cyo kiboro kiragira kiri gukura. Uri kureba ko Yewe! yakoraga isiga. Ko ndeba byari urugamba, baragira ngo bakore connexion y'inka eshatu. Kajongo. Ndagenda gifasheho gutya kugira ngo Nibaveho man. Uragenda. Ndagira mbamenyeshe yuko ufite ikisatuye yaba avuye ku kipikipiki. Intoki z'ukuntu zabo. Zaba ibisebe. Urantebe kibuno. Gafarasi nawe yakunze ikintu. Gafarasi noneho mbonye ibintu agezemo akanyurwa. Nanjye ndi ku kivovo turi kugendana. Kundi traffic ku magare urumva. Akajongo. Bagira imbere. Umva Hariho Kajongo. n'abanyamakuru rero Reka nze nkwere. bari kugenda kureba. Kuraho akari akabori inyuma nanjye mbandike. Ah, ko ndeba umusozi ari umusozi, murabasha kuwumanuka, murabyifata mute? Ko ndeba uri ku buhagarike bungana nk'ubwa metero 100 mu bujya hasi? Yewe, n'urugamba! Akahe sindakura. Akahe ndakurahura. Ibintu byo gucicisha ipataro ku kabuno mbiheruka kera. Aho ngaho tubandika. Noneho uzimbe kera. Twakora utumanye kubera ukuntu wabaga warakimenyeye. Ukagenda unajyana. Twatumaze kukimenyera. Ntakiramye gutya. Iyi catégorie ntayo nari nigeze. Umva twari dufite ahantu duparika. Umugwego kubera gutayobaga uhinagamo amaguru. Umugwegwe ni igiki? Biba bijya umugwego. Urihinagamo amaguru ugafata gutya. Ariko nawe uradunda. Umugwegwe ni igiki? Umugwegwe nawe ukuzi. Kwicara ku ibabi ry'umugwego. Umugwegwe nyine ni igiki? Kariya gapana nta nubwo gahengama. Karahuruduka. Umugwegwe ni igiki we? Niba ry'umugwegwe niba utawuzi ubwo nibyo birakureba. Utazi ikinyarwanda. Mu rwego rw'umwe kumanuka mwana. Nze mbandike sha. Ntabwo se. Peace basaza, peace ku bafana bacu. Ni nyuma na Kajongozi n'abandi. Ubu ngubu tugiye Nta bandi se? Ubu twebwe turi amabuye. Umva izo mbwamwo. Sinabandi urukona. Nyanya, dore ubu aba ni abantu babiri muri kureba. Nimutubwire abantu babiri bagaragaramo hano ngaho. Umva nyine abo bandi ni uko Ni inyongeza. Nyuma na Kajongozi Imyanya bahari. zigomba kugaragara ari iza mbere. Hari ikindi? Ngo ni nyuma na Kajongozi, nta bandi. Abandi bagiye nyuma. Ariko inshuti bavandimwe, ibi ntibibatungure, ni mukonyine abaga ari mu isoko ryuzemo abantu miliyoni n'izindi miliyoni z'abantu, ariko bakakubwira ngo eee, gerega ni njyenyine. Twagendaga tunuba nabone ntibajye kubabwira. Byaroroga. Reba kubera Kubera utumanyere. Oya, kubera guhaga ikivovo cyane. Uri umusinigi. Uvaga twahindura ukagira nka gutyo ugashyiraho utuntu. Ngo nibyo bitanga umunyenga. Utumanyeri ugiye gutya. Man, twariye umunyenga bro. Umva, ndumva mwatsimbura hakiri kare tukerekera mu byerekezo. Muze no muhoro utabatemera mu nzira. Ndakeka ndakomeza kurebera hano ngaha uko ibintu biriya byifashe kuri terrain. Ese sha gafara kutari kumanuka sha? Njyewe. Eh. Abona rori zigize. Ntabwo uri kureba kamera ahantu iri kureba. Ikibazo cy'isi Iza, kwiyongerera ibibazo. Jya ku Banyuma TV, kuri subscribe, iyi video uzayihasanga ari umuriro uteguye fresh. Ese utagiye se ku Banyuma TV, waba uri kujya he mbese? Yaje he? Daniel. Icyo kivovo ni njye ukigendaho, barabizi. Turi gukora tekinoloji, tekinoloji. Murabona ko tuba twavanzemo n'amakamyo apakira sima nyarwanda ziri mu bwoko bwa sima nyarwanda za simerwa nimero 42, 38 na 32. Gaswingarara, ubu ndakwamamarije uzayampa. Buriya nawe ungiyemo ideni, gaswingarara. Nawe ushaka gushora imigabane muri Umunyenga TV, ibivovo hano ngaha, hoya da. Ibivovo komeye. Iwanyu hakaba hera ibitoki, imivovo ikaba iboneka, ndavuga imitumbatumba. Bigira biza muri mayo. Ako mwarasose. Ukayita ibivovo comedy kako. Akantu gakoma nako gupanika, bro. Ako gupanika. Ushobora kuja mu Byongereza bikagucana. Nubwo cyo nanjye nagira Icyongereza. Ukayigira ibi. Njye ntayise umutumbatumba se naba ndi umuntu? Ahubwo waziyibera agatumbara. Ah, ubu ngiye kujya nitwa Gatumba, ntabyo kwitwa mwiza. Gatumbira ahari. Mutumba, mutumbatumba. Kurura nkareba ukuntu biba bimeze, nkumva bizaba biri. Tamunere tugiye. Umva, hano hafi aha ngaha abantu kuri kamera bategereje kureba umuntu uramanuka wa mbere. Kanyindi nawe yicaye ari uri imbere, ari ugiye. Mugire imodoka ipakira abantu benshi tuyirebe hano hafi aha ngaha. Ingofero yanjye irihe, ko ntajya nshobora gutwara ntambaye ingofero? Ziyiri ziyiri. Ntabwo iri hafi ahandagaye. Mana we! Ndakurahiye. Atinga, bro. Idasharatura.